Mu gitondo cyo kuri uyu wa kane wa tariki 31 z'ukwezi kwa 10/2024 Miss Nshuti Muheto Divine ngo Nshuti Muheto Divine akaba arimo arakurikiranwaho ibyaha byo gutwara yanyoye kuba nta byangombwa afite kuba hari ibyo yagonze ndetse n'ibindi bishamikiyeho bijyanye n'ibyo ngibyo nawaje kubura nifunga nifungura nuko yari yambaye imbere y'ubukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Contestant number 44, Nshuti Muheto Divine, is moving on to the next round and in hopes of becoming Miss Rwanda. Ariko mu byukuri ubwa mbere iyo nama yarayigiriwe arigishwa arahanwa arataha ashyira mu muryango kimwe n'undi wari we wese ubona ayo mahirwe icyari gisigaye harahe kugira ngo nawe atekereze icyo agomba gukora yego ibyaha yakoze hari ingingo zibihana kuko abenshi bibaza ati se usanga tuzi ko polisi ifata umuntu ikamufunga mu minsi itanu agatanga amafaranga bakamurekura hari ibindi hari izindi ngingo zirenzaho zijyanye n'ibyo amategeko ateganya ubundi hari ziriya ngingo zose ari biriya byaha byose babonye are akurikiranyweho biteganyijwe n'itegeko kandi birahanwa nibura harimo ibitarengeje amezi atandatu yo gufungwa muri gereza biranashoboka ko ababishinzwe ari mu bugenzacyaha cyangwa ubacamanza babisoza bamuciye bamutegetse ko yishyura amande akanataha
kimwe nuko yahamwe n'icyaha gafungwa kimwe nuko wenda yagirwa n'umwere nabyo bitewe nuko bikucya nabyo birashoboka kuko aho ngaho niho sishobora kuhavugira kuko nabo bafite ubushobozi bwabo bakorana rero abantu buryo babona bacamande cyangwa umuntu agafungwa iminsi 5 agataha byose birashoboka ushobora no kuyirenza bitewe nuko dusinzwe Miss Rwanda Uritwigati utarabona umusimbura uwo ni Miss Muheto Divine ari mu maboko ataraye arafunzwe yandi magambo Muheto Miss Muheto ubagwa nzarunwa nicaga ndare muri rigori namwe na Miss Rwanda yanywe urwagwa bamukubise igipimo cyari gituri bipangwe yarabimase atwaye imodoka ngo ibikuta yabihingwa kuri abwi ari kumara abantu God have mercy upon us. Ya divine. Ariko rero ko mbona ari umwana muto cyambere. Akaba yarahuye yahatswe kuva mu ijisho buriye. Bitewe n'impanuka nabwo yanyoye. Icya kabiri. Gicyo ntekereza ubu ngubu ntekereza ko bakwiriye kumaha baca inkoni nzamba kugira ngo abere abandi urugero banamukoresha bashobora kujya mu masezerano akagerageza muri gahunda ya tumweresa akaba ambasaderi wa tumweresa uretse gato ntago ndi gukwa influencing ubutabera ariko ntekereza yuko kugeza uno munsi wa none bashobora kumuha community service sibyo yo kujya ku mateleviziyo akangurira urubyiruko kunywa less Yes, mukuri pe tugerageze kureba ibihano bya community service bitandukanye. Kuko uyu munsi wa none gufunga muheto. Rwose hari ibintu byinshi cyane. Nino minsi amaze bona ubu butumwa birereka abantu benshi. Na groupe afite groupe y'abakobwa benshi ba miss bamwe cyane. Bamwe ariko bamwe. Harimo n'aba ba DJ bamwe baranywa bakajya n'ahantu bati nkonda. Ariko ubwo mugenzi wabo umwe ahuye n'ibi bibazo. Ntekereza ko njyewe ikihutirwa bakwiriye kureba igihano bamuha gisubitse harimo kuba ambasaderi watumwirese urabitekereza hiki akavuga ati inzoga zirakubaganisha vino n'umukumba njyewe shinga wakora million ekawe nge uramutsima million nabanza nkagura gafuka kumuceri kabana nkabagura n'icyo kinyama bamara kurya nkahita njya kubomora umugore w'umuzungu none ndangamirwa n'umuzungu kamwe cyo ndantashimwe voya sinovio bakuka kugenda ntagushimye Grandma, now I'm by your side. We are